Hey guys, welcome back to our YouTube channel, K and Oliver. Ejo bundi mwarabibonye ibintu Twin yankoreye. Bro, yaguze pizza arayirya and then igifuniko nyine, niba ari igifuniko, I don't know, ikibox nyine ashiramo ibipapuro bya watermelon. Yeah, abishyiramo and then arampamagara. Bro, snow yari yaguye. Nyine ku kazi baduhaye konje and then ndamubwira nyine turatashye, kuko yabonye umugabo watashye nawe nyine yahise amenya ko ntashye, then arampamagara ngo yaguze pizza. Man, kundaho ndaroze. Naje niruka muri snow, noneho mwumve n'agashya, ntabwo nigeze nsiga umwana, nawe naramuzanye. Aranyicaza, manza yambarira inkuru, mbona ari kunkorera utuntu ntazi ubwoko, anjyana ino angarura ino, bro. Ngiye kubona mbona azanye pizza. Mwumve ngo na usanga tissue naciye ukuntu ngo ngiye kwihanagura ukuntu nari nashyushye. Muraje mu birere. Njye ntabwo ngiye kumutegera ku nda, ariko mfite ibindi ngiye kumukorera, man. Rero iwacu nyine bazi ngo narananiranye sha, ngo ndi n'akana, maze ndi n'akana kitonda sha, sinzi impamvu bajya bambona gutyo kandi nditonda ko nditonda. So ivide ririmo ubusa naryogeje, ndashyiramo Sprite and then warakirana inzoga. Ntabwo byabarwa hejuru kubona ko nywa inzoga, kuko n'ubundi barampebye sha, kandi ndisi ndakana keza nyine. Ndashyiramo na Sprite, man. Ngiye kureba ukuntu ari bubigenze. Harya abahungu babigenza gute? Yes. Ah, iryinyo ryanjye do mwabonye, man, harashya. Noneho ngo ni umufurera, ngo wa undi wahezeyo, ngo mbese ngo kunywera inzoga mu nzu ye ni ikibazo, ariko ngiye kuyitinyuka nyine, nicyo kigiye kuhatwika cyonyine. Iri cupa ngiye kurita ku buryo atari bukeke nyine waragirana inzoga, bro. Ku meza ngiye kuhuzuza amacupa nyine, buriya hagiye gushya. Ku nzoga yanjye rero ni hano ngiye kumwerekera, ngo yigize umufurera, ngo ntawakwisomera agacupa, ngo ntawagira utuntu, nta n'uwazinywera mu we, mbese ngiye kuzinywa maze ndihe. Ejo bundi mujinya yanteje, ngiye kubimwishyura, ngiye kuzuza amacupa ku ntuza ku meza and then maze turebe. So guys, rero ngibi ibikarito. Ah, navuye kubitoragura nyine, we buriya araza agere ni inzoga nanyweye, zimwe ziri ku meza, izindi ziracyari mu bikarito, ndacyakeneye kunywa. Ah, nyine bafungiwe ntabimubwiye, ntabwo aje ntabwo byamutungura, kuko namubwiye yuko ari prank, ntabwo we wari buze, ntabwo ari buze kubona ko ari inzoga. Nyamwakwiye nyine ambwiye yuko hari abantu bamuzanye, niyo mpamvu ndi kubigira bwangu. Oh, ndumva niko turi mbangamiye. Ubu tusi tubana n'umukobwa ndagiye kututubara bayitwankira hasi niba ntibeshye. Ah, izi rero ngiye kuzishyira umu bro kamazanira inzoga yanjye, ya nzoga yanjye ngiyi ndayikwereka imbere ya Gederi naza. Mana we, ibyo yankoreye ngo mbe mwishyura, ntabwo nagaheramo. Muze murebe, ngiye gufata amavuta siko ku buryo naza ari bunagwe, kuko ntabwo kubona inzoga byonyine byamubabaza nk'uko nabaye, agomba amanza agwe abona atungurwe n'ibyo agiye gukora. Hanze murebe, mwabonye ngiye kumukorera agashya, muri buze kubireba. Man, yankoze ubugome mutagira, n'ubugome ndi kumukorera. Yankoze ubugome mva iwacu ntanariye, n'inzara iri kunnyegeza, nsanga nteze ibishishwa bya watermelon. Man, ninjye nawe hari ahantu, guys, ngiye kumwakora, ariko n'ubundi ngiye kumwakora nanasinze kugira ngo aze kugira, n'ubundi nazitangiye kare. Man, ntabwo nzi uko basinda, sindasinda, ubwo nyine ngiye gupfa kuvuga na I don't know, ntabyo nzi nyine, reka mwihakure. Ubu iri gutaruka, eh? Mufurera wanjye. Mushirorore. Twasuye imwe n'inshuti zanjye, ariko twakoze wagiye hehe nyine ndi kuvuga ukuntu wanze kuza kandi twagusuye. Ndi kuvuga ukuntu wanze kuza kandi twagusuye, cyangwa nshaka twitahira, ntabwo tuzanagaruka hano iwanyu. Abantu bagusura ariko baba bakubwiye gusa. Nabibwiye umugabo wawe, nuko arambwira ngo ni karibu, nasanze wanasoza n'umwana, Mana yanjye. None uri he ngo tugusure? Ndi kumwe n'abantu benshi, abashuti banjye bagiye kwitahira, nubwo nimba ushaka rero ko bakujya wigendera bagenda. Ni kure, ni kure, ni kure, turatashe, ni kure. Okay, ntabwo nzagaruka iwawe, n'abantu bagusura ariko bakubwiye nditaye. Ndi kuvuga ukuntu twagusuye. Nitahire n'umwana wawe usige hano wenyine. Nta kibazo, nawe turasangira. Sha, burya abahungu bajya baduhenda ubwenge, uzi ukuntu akabyeri karyoha. Abahungu bazi ubwenge, abahungu bazi ubwenge. Guys, arankubye, yarakaye. Mwa bahungu mwe mujye muduhenda ubwenge, urareba ukuntu ibyeri biryoha. Ubwo nyine uretse tumutegerezeho gatonya, araje nk'iminota ingahe? Guys, kuri 16 ni hano haruguru, ndabizi buno bageze hano hafi igihe twabwiye. Nshaka ukuntu mpisha kamera ku buryo atari buze kwiba, kuko ari kunsi yo kugeza amusize. Yereka nshaka ukuntu mpisha kamera and then maze hashye. Hari umuntu wambwiye yuko ngo nshaka akajwi kari romantic, ukuntu mwanyigishije. Ariko nzabyiga, ndacyahari, turacyari kumwe. Nyine guys, gashaka ukuntu mpisha kamera and then maze aze, ubundi asange nasinze ko nazivurugusemo. Hey, twagiye guhisha kamera. Ahantu bari kunyerera gutya, mwana we ndapfuye. Mwanke, ibi ni ibiki? Mwana we ndabwira ko mwanke wanywa inzoga. None se Mana yanjye ndabigenza gute? Mwanke, ntabwo ari no kuvuga mwanke. Wabitewe n'iki kunywa inzoga muri iyi nzu? Uzi ko muri iyi nzu tutajya tunyweramo inzoga? Ibi byose nawe wabinyweye cyangwa? Abahungu bazi ubwenge. Bazi ubwenge iki? Mwana kintu umbwiye ko uri kunywera inzoga nkuru. Ndakushebagura. None se ndagukinguriye ubundi ko hari hafunze? Umugabo wawe. Iyi nzu ntabwo ujya unywerwamo inzoga. Nta muntu ujya unyweramo inzoga muri iyi nzu. Nari mbizi. Ngomora abakorera harya. Kaninywere. None kubizi kubera ko waje kunyweramo inzoga? Kaninywere ikibazo kubera ko ndo. Ego mana. Yewe we! Aya macupa yose nawe wayanyweye? Rekura, uracyari kunywa ahubwo. Rekura. Kugira ngo baze. Rekura. Ngo baze umwana wawe. Sana sana sana. Rekura. Mwanake rekura sana. Sana. Uretse ngo uri. Rekura. Rekura. Uretse ngo uri ngo uri. Rekura. Iyi nzu ntabwo ujya unyobwamo inzoga. Ariko se reka. Mwanake ubundi ndakusanye hano. Sindamushobora. Mureke! Nindakuzanye hano? Ndabona ivanye imodoka. None se wizanye hano ndikubwire? Kubera ko mama yavuze ngo sinzi. Haguruka nyine, haguruka wowe, nta kintu kibi utazabura. Haguruka, haguruka, haguruka. Uretse njyamo rimwe. Uryame, uryame. Ikibazo umugabo wanjye agusanga nanyweye inzoga. Oya, mbabarira uhaguruka, ndagusanga nanyweye inzoga. Mureke, haguruka. N'ubundi nawe nabuze yuko abantu bajya banywa inzoga. Arabizi se? Arabizi. Hano muri inzu hari umuntu umwana w'inzoga. Haguruka, haguruka ugende, haguruka ugende. Ahubwo sinzi n'ukuntu uri kugera mu rugo. Urantwara. Ntabwo ngutwara. Ubundi wareka kubyegereza umutima, ukareka nkabarya n'umutoya. Babarira, umugabo wanjye akagusanga. Haguruka ugende. Ubundi se urabona uri kumureba gute? Waramubana mwese aho, ntabwo n'ubwa mwana inzoga na Twasangiye ariko. Inzoga. Haguruka nyine, haguruka. Haguruka, umugabo wanjye akagusanga hano wanyweye inzoga. Haguruka mana. Nicyo ariko bishyuza nk'abantu bakiri inzoga. None se ibi byose ni wowe ubinyweye? Ntabwo bajya bareka ngo umuntu. Ibi byose ni wowe ubinyweye? Ntabwo bwaje. Dore kuko bimenetse muri iyi nzu, biranuka. Sikiwe, haguruka mureke, mbabare, haguruka, umugabo wanjye akagusangamo nawe inzoga mana. Yenda ku mureke kose mana yanjye, ndakora iki none? Mureke, haguruka, umugabo wanjye atagusangamo nawe inzoga. Ntabwo ngutwara none. Urabizi ko mama ari ngonuke. None se ubundi amafaranga yanjye ntiyari? Ntabwo mbizi. Noneho ndamumara gusa, ntabwo ndagutwara, ntabwo ndibusiga umwana wanjye. Urabizi ko yanyanze. Ndashaka haguruka, ndasohoka mu inzoga. Haguruka rero, haguruka ugende. Mureke, mbabarira, haguruka ugende. Mbabarira, haguruka ugende. Mureke, mureke, haguruka ugende. Urabizi ko urukundo rugera mu ntabwo None se dore n'ukuntu mbese wiyambitse. Ntabwo ndabona ni nk'uwo. Bakunywa inzoga muri iyi nzu. Kamemeza. Haguruka ugende. Aya macupa yose ubundi nawe wayanyweye? Nakosa n'utudani. Ngo ngwiki? Ntabwo nabandari. Ntabwo nabandari. Ambara ikoti ugende. Ndi gushirana. Kubera ukuntu wambaye. N'ubundi bw'iwacu barabizi ngo uri umukirisitu. N'ubundi wamuretse ukanyemerera n'abanyarwanda umateganya. Mureke, bwira fata ugende. Gushirana. Ambara ikoti ugende. Ubundi se ninde uri bugucyure? Fata ngushakire rayiti. Gushirana. Niyo mpamvu nari nzi ngo tuzana abantu ariko ngo. Nzana nawe mu inzoga zingana gutya nkaho. Kuvuga umufana wanjye. Gusa wagira ngo hari Gushirana. Ntabwo muri inzu banyweramo inzoga. Fata. None n'ubundi ntacyo nkimaze no kuri iyi si no. Nagushimira. Kamwe ko. Mureke, mbabarira, wikomeza kuntesha umutwe. Mbabarira ugende. Muri inzu nta muntu unyweramo inzoga, urabizi. Ariko wagize abantu bose ubwenge. Utuntu turyamye gutya. Mureke, mbabarira, mbabarira. Ndatuma dusorera kandi ntananiwe no kwambara. Mbese mureke, wambabarira ukambara nkagenda. Wamuretse ngawicara hano nkubwire ibibazo byo mfite. Ibibazo dufite se ni ibihe? Ubundi nari nzi ko ndamukunda, nari nzi ko nawe nkunda. Gushirana ariko yambwiye ngo birangiye. Nibishake birangira. Ubundi umuntu unywa inzoga zingana gutya ntidamushobora. Ambara. Gushirana bwa mbere nyweye inzoga nuko nasa numvishe zirya. Inzoga bwa mbere uzinyweye hano, ibikarito bibiri urabyanuye, none ngo ni ubwa mbere. Kandi urwo rukwana bikaze bazanye n'aka gatatu nako. Ngo rero ambara umupira ugende. Wamuretse. Ambara umupira ujye iwanyu, usanga wanyweye inzoga zuzuye inzu. Ubundi we ntabwo ari umuntu, ntabwo ajya yumva. Reka, reka, mbabarira. Ndavuga se n'indansuye yawe mu nzoga zingana zitya. Ambara, ambara umupira ugende. Gusa nkana uko nkumaniwe. Kuko n'ibishuhe biranyishe nanjye. Mureke wakwambara umupira ukagenda. Ungana gutya kumwambika, ungana gutya kumwambika byo nabyo biragoye. Kumwambika. Uraza gusinzira kandi ugiye kugenda. Ninde bukujyane? Sinzi ninde wamuzanye. Inzu yanjye, inzu yanjye isigaye ari inzoga gusa wagira ngo ari mu kabari. Uri ku ihembe? Nawe uri kuryama muri izawe. Ambara. Ambara inkweto maze nkujyane mu rugo. Ambara ndagwaye indi. Ambara ndagwaye indi nkujyane mu rugo mwake. Noneho ndahumaniwe. Ambara ndagwaye indi nkujyane mu rugo. Haguruka wambare nguhere sarayida. Kubona amahoro. Kubera sarayida yakusanye ko ari mu rugo. Amahoro gutuma ntasinzira. Wambaye ikoti cyangwa umusore muri sino maze wumve ko umeze. Ko uburyohe bwa sino. Ikoti ugahumane. Ushaka ubabare. Inkweto zawe se ubundi ziri hehe? Mayanjye mwake mwake umva ndashobora kumenaho izi nzoga zawe. Haguruka. N'ubundi ubukirisitu bwanyu ntabwo buzabajyana mu ijuru. Inkweto zawe ziri he? Ukunye ibintu by'umwaka kandi Imana yemereye neza. Batumye ntanirebera umwana wanjye. Ambara inkweto tugende. Ambara inkweto tugende. Ariko muranampanira yiti. Ambara iki? Abantu basabye kugira ngo inzoga koko. Fata. Ubundi waratembereye. Ubundi bwawe watsinda kamera ukareka ntirarira hano Izi nzoga z'iwaka nkweziga n'uburyo maze Ego! Utaruka muri iyi nzu! Utaruka muri iyi nzu! Utaruka muri iyi nzu! Utaruka muri iyi nzu! Nkuhake haguruka! Haguruka ngo tugende utazaguruka hano! Babara nkuhake! Noneho ndahumaniye. Umugore cyangwa ukaza ndabona urufunguzo rw'imodoka. Ujyane. Haguruka. Haguruka. Haguruka nkujyane se ndamwita. Haguruka mureke tugende rero. Usige gutwara hirya. Odeka nkanyicaho gatoya. Umugabo wanjye atagusanga hano haguruka. Nkureke ko ntagushoboye wahaguruka. Ni ibibazo none. Ariko noneho ndabona wangu ugiye kunsetsa kubera kungwaho. Nari narakaye ariko ugiye kunsetsa. Guhaguruka. Hi, twin. This is a prank. Oh, nakwishyura. Nubwo bitabiriye. Guys, reba ibintu agiye gukora. Aya. Amafaranga. Reba hariya, suza abantu bacu nyine. Mu mbanza nagukubita ikirungu. Mwareke. Se ubundi ibi bintu wabikora by'inzoga bingana? Mama bakubise urushyi, guys, murabibona, aje kunyikubitishwa, yarambeshye nawe. Izi nzoga nyine zinamucyazikuye. Mbikiye n'inzika pe. Izi nzoga zikuye he? Rwose ubwo ndaca. Nyine ibi bintu wabikuye? Ntutuyoga naguze. Ngora reka gusiraringa imbere yanjye. Guys, mureke, yarambabaje cyane, ni ukuri. Mani wanjye ndaca. Ushobora ndi kujya guterura hano ukankoraho. None iyo Uzongera ukora basinze neza abana. Iyo unteruye nawe mvanye iwacu muri sino uzamuje kumpa pizza, ntiwayimpa. Nari Urangije utapfa kuzana amacupa y'inzoga. Guys, turabakunda cyane. Nari ndi kwinywera ka Sprite rwose, ngaka kanongera harya ni Sprite mu Rwanda ryoshye, ni ka Sprite. Kubera disi Mana yanjye, urwone ngo turanatandukanye, ngo umukirisitu wabibonye ngo turatandukanye. Hasi ubundi ubona ari ibihe bitwikarata, si ibi byanjye. Ibintu by'amafaranga. Si bwo ni ibi byanjye binatwika jye twika. Guys, mpora cyarambabaje gusa. Turabakunda cyane. Guys, turabakunda cyane. Like, share na comment. Kugira ngo muzabe mubona ibintu byose dushizeho. Turabakunda. Bye bye. Mwa ah ngo mbese we ntabwo yampera se n'amazi yamenye, ngo yari kwishyura ko namuciyeho ndeshya pizza. Mwa, turabakunda.